Roger TV, muraho neza kandi murakomeye. Iyi video ngiye kubakorera noneho ni video ivuga iki? Ni video noneho wahagurutse, ngira ngo video nabakoreye ejo bundi yagaragazaga guhaguruka neza utagize gute, utajimije moto. Ubu noneho tugiye gukora indi video, tugiye gukora turebe uburyo ushobora gutwara moto ukagenda neza utaguye. Niyo tugiye gukora. Kurikira Ngufashe TV, ntukureho urushinge 5 kuri 5, kandi twibuke ko muri kumwe na mwarimu Emmanuel. Murakoze. Yes, moto n'ubundi ngiyi ni ya yindi nuko bisanzwe, urabanza ukambara kasike. Iyo umaze kwambara kasike, nta kindi ugomba gukora uretse guhita wurira moto nyine nk'uko bisanzwe nyine, ibyo twarabibonye. Ugakura amaguru kuri stade ukayatsa, aho ndihuta kubera ko twarahabonye. Umara kuyatsa, yes, icyo mugomba kwibuka, abantu batwara moto bagatwara moto barekuye amaboko yawe, moto uba ugomba kwifata neza ukayegereza, warangiza ukegera, iri tako ryawe rigomba kwegera kuri réservoir mu gihe ugiye gutwara moto neza, apana kugenda amatako ameze gutya, asa nkaho asandaye. Egereza itako ryawe kuri moto, nurangiza uze ufate, ushyiremo vitesse yawe. Iyo ugiye kugenda, kugira ngo utagwa, wirinda kureba ahangaha imbere cyangwa se ahangaha, ureba urugendo ugiye kugendamo hakurya hariya. Reka turebe urugero rero. Ufata akariro gakeya, ugakura mu yaje gahoro gahoro, ukagenda buhoro. Wabonye ko ndi gutwara moto neza. Niba ibi rero nabyo rero, ibi iyo ugenda gakeya bigufasha kugira ngo uhagaritse moto neza. Iyo ugiye guhagarara, ufata embrayage ukayikomeza, ugafata na feri yo hasi, ugahagarara neza, ikirenge ukagishyira hasi neza. Abantu bashyira ikirenge gutya gutya, cyangwa se ukajya kubona ukabona agishyize imbere yiwe gutya, aho ngaho uba witeze, cyangwa se inyuma. No hagarara neza, manuka neza, uhagarare neza, uhagarare neza. Reka nongere mbereke ukuntu ushobora guhagarika moto neza. Ufata embrayage, ugafata na feri, ukamanura neza ikirenge. Wabonye uburyo nyimanuye? Reba, iri riri muri somo dukunda kwigisha abanyeshuri, twababwira ati iri somo rikore neza, umenye guhagarika ikinyabiziga cyawe cya moto. Nimba ukunze video zacu, kora like, kora share, sharing ino video, ukora subscribe, unatwandikire muri comment utubwire ikindi wifuza kuba twakugezaho. Uwo muri kumwe ni mwarimu Emmanuel wigisha moto nk'uko bisanzwe. Reka tubahe nimero zacu, udushaka azaduhamagare, ni 0780821027. Ariko noneho no muri description zirimo video zacu. Mukomeze mudukurikirane 5 kuri 5, ntimugajye mukuraho urushinge kuri Ngufashe TV, tubafitiye byinshi tuzabafasha. Murakoze cyane, mugire amahoro y'Imana. Ciao ciao.